Akim ni umukinyinzi kuva ari mu isonga kuko nigiye mukuye mu isonga muzana muri police. Ni umukinnyi rero wari ufite karite zitandukanye kandi cyane cyane ziri defensive. Icyo gihe yakinaga nk'umustoperi muri isonga. Murekise Mwenu zakinye nk'umustoperi nabwo ajya muri Etincelles akina nk'umu milieu du terrain. Numva ko ni umukinnyi uri polyvalent kandi ni umukinnyi uri jeune. Ni umukinnyi ushobora kugira icyo yongera cyane muri effective dufite muri Gasogi. Ni umukinnyi uri technique cyane cyane amaze kugira experience kuko deja amaze kugira saison ziri hejuru y'eshanu. Urumva deja umuntu ufite saison hejuru y'eshanu ukiri jeune ni umuntu ufite experience rero. Nibaza ko hari ibintu byinshi azongera muri Gasogi kandi nawe afite byinshi azigira muri Gasogi. Ndibaza ko igihe tuzamarana nawe azatanga mbese ibishoboka byose kugira ngo Gasogi ishobore kuba performa kurusha uko yari performa mu myaka ishize. Harimo deja abakinnyi basanzwe bari jeune, hari n'abandi biyongereye muri defense nkanuza nka Beabe aza kwiyongeramo nawe. Birashoboka ko deja no muri mediane hari cyarimo imyanya, harimo dufitemo mediateri babiri bari defensive nawe ashobora kwiyongeramo kugira ngo ashobore kuba yabafasha. Urumva deja turacyafitemo umwanya ku buryo twakongeramo Akim kugira ngo ashobore kongereza imbaraga muri effective ya Gasogi. Oya, ntabwo birarangira, turacyafitemo umwanya umwe cyangwa ibiri myiza tugomba gukoresha kugira ngo turebe uburyo twagira equilibre muri effective dufite.